Tangira agafilimi kacu, hari umugabo yarimo ahamagara umwana we, nuko akomeza kumuhamagara cyane. Akandi kana gato kari kari aho ngaho, wa mukobwa ako kanya baraje akize se, maze se wari uri hehe ko narerekana nkuhamagara, telefone yawe iri hehe? Nuko wa mukobwa yahise abwira se ati: "Dufite umushyitsi hano," ati: "ahubwo wazana amasahani 4 tukaza gusangira." Nuko umugabo amubonye ese maze ati: "Ariko wowe urimo urakora icyangaha, waje gukora icyangaha?" Nuko wa mugore mu kwisobanura yahise abwira wa mugabo ati: "Ni umukobwa wawe wantumiye." Ati: "Ni umukobwa wanjye wagutumiye?" Ati: "Yego." Yakomeje kumubwira ko yaguze pizza kandi ari buze gusangira nawe nijoro. Nuko umugabo akomeje kumwumva aramubwira ati: "Ariko njyewe mfite abakobwa babiri hano turi buze gusangira kandi wanze kubarera, njyewe ibyo ngibyo ntabwo byaza gukunda." Nuko umugore agiye kwisobanura, bahita badusubiza ku munsi w'ejo ukuntu byari bimeze ejo hashize, bari bari kumwe bakundana, barimo baganira cyane. Nuko umugore ari kumubwira ati: "Ubu ni ubwa gatanu dusohotse, rwose ntabwo mva ukuntu byanshimishije." Bakomeje kuganira, umugabo amubwira ati: "Njyewe nanjye numva byanshimishije kuba twasangiye coffee." Ako kanya barimo basomana, umwana yahise akingura, nuko akingura ahamagara ngo: "Papa, papa." Nuko wa mugore bari bari kumwe ahita amwitegereza asa nk'utungura, aramubwira ati: "Uyu ni umukobwa wawe?" Umugabo yahise amubwira ati: "Ni umukobwa wanjye, umukobwa yitwa Miya." Nuko umugore aratunguwe cyane, amaze gutungurwa arabitegereza, arangije ahita abwira wa mugabo ati: "Rwose warakoze kumbeshya, ariko utaha uzambwire ko ufite umugore." Nuko umugore yahise agenda, umugabo asa nk'uguye mu kantu, arangije akomeza amuhamagara ati: "Monica, wagarutse nkakubwira." Monica yahise ahindukira, amaze guhindukira atamubwira ati: "Miya, urabizi," abwira aka gakobwa ati: "Papa wawe ni umubeshyi kandi ni umubeshyi mubi cyane." Nuko umugore n'uburakari bwinshi yahise yigendera. Umugabo nawe yahise akomeza atubwira ati: "Ubu sinzi ko nzongera kumubona." Ati: "Nitwa Mike, iyi niyo nkuru y'urukundo rwanjye." Ubwo nibwo yari atangiye kutubwira uko inkuru y'urukundo rwe yagenze. Wa mugore yakomeje kwigendera, umugabo nawe yamushobeye, ahindukiye abona ba bana biwe, umukuru n'umuto, bahagaze barimo bamwitegereza. Nuko nabo byari bibacanze, baje kumutegera ahantu akorera. Bose bari bazanye Miya na ka wundi mukuru. Wa mugore avuye mu kazi ari kumwe n'inshuti yiwe, atavuga ati: "Reka manze mvugane n'aba bantu." Umugabo yari ahagaze ku modoka amutegereje, arimo amwitegereza. Nuko umugore na bwa burakari ahita avuga ati: "Njyewe ndimo ndakumva n'amatwi yanjye yose." Umugabo ati: "Ejo nahoze nkubwira ko mfite abana, hanyuma nawe wababwiye ko ndi umubeshyi mubi." Umugore nawe amubwira ati: "N'ubundi ari kuri we," ati: "Cyane rwose turi umubeshyi." Nuko ahita abwira abakobwa ati: "Mumbabarire kuba narise papa wanyu ko ari umubeshyi imbere yanyu," ati: "ariko rwose yagombaga kumbwiza ukuri." Umugabo yaramubwiye ati: "Nta mugore mfite kandi mfite abana gusa." Wa mugore yabajije wa bakobwa, abakobwa bamubwira ko nyina wabo yapfuye. Umugore nawe niko kugira agahinda, yumva ko yakoze amakosa yo guhita agenda atabanje kumenya ukuri ahantu kuri. Umugabo nawe yahise abwira aba bakobwa ati: "Mureke twigire mu rugo." Nuko ka gakobwa bita Miya nako kahise kaza gasatira imodoka, karakingura karinjira. Wa mugore nawe agenda akurikiye umugabo bita Mike. Amugezeho aramubwira ati: "Si wowe urashaka iki?" Nuko umugore aramubwira ati: "Ntabwo wigeze umbwira, ariko rwose mbabarira, we n'abakobwa bawe mumbabarire." Nuko umugabo aramubwira ati: "Urazi," ataramubwira, wa mugore ahita amubwira ati: "Rwose iyo uza kumbwira ntabwo biba byaragenze gutya," ati: "ariko uramutse umbwiye nta kibazo naba mfite." Nuko wa mugabo aramubwira ati: "N'ubundi nanjye nta kibazo mfite." Umugore aramubwira ati: "Nyamara mwambwira." Abana nabo bari bari aho ngaho, bari mu modoka, barimo baramwumva. Wa mugore bakomeza kuganira, aramubwira ati: "Ntabwo ubeshya, ntabwo uri umubeshyi," ati: "ahubwo ni njyewe kigoryi," ati: "ni njyewe wakoze ibintu bitari bikwiriye." Abana nabo baza bavuga ati: "Nta kibazo rwose, natwe twakubabarira." Ako kanya umugabo ahita abitekerezaho. Amaze kubitekerezaho, abana nabo bari bari aho ngaho bafite utuntu bari gukinisha, bahita bamubwira ati: "Ikintu cyo wakora kugira ngo tukubabarire ni uko wagenda ukatugurira ice cream." Umugore yakomeje kubasaba imbabazi, ariko nyine ahita aseka. Nuko abana nabo babonaga nyine batangiye kumwishimira. Barangije, umugabo ahita amubwira ati: "Ndikumva iki ari igitekerezo cyiza," ati: "Ndikumva nagenda tukabazanira ice cream." Nuko byari bitangiye kugaruka, ibintu byo gushwana bigenda bivaho. Hanyuma yahise akingura, bajya kuyizana we n'umugore we, maze umugabo arabwira ati: "Mukomeze mutegereze aho ngaho." Nuko umugabo yakomeje kutubwira ati: "Ahangaha ho nari maze kubona ko byamaze kugaruka, nirimo mvuga ni njye na Monica noneho tugize amahirwe, urukundo rwacu rugiye gukomeza." Umugabo yagarutse afite ice cream, ariko bigaragara ko yagarutse wenyine. Yaje ababaza ati: "Se Monica ari hehe?" Nuko aha wa mukobwa mukuru amubwira ati: "Monica yagiye." Umugabo yakomeje kwibaza ahantu yagiye, aramushaka aramubura. Nuko ahohereza wa mukobwa mukuru ice cream, ubwo izindi yari azifite kuko yazanye enye nk'uko bari bane. Nuko arakomeza aravuga ati: "Se ari hehe?" Aramubwira ati: "Sinzi, yagiye." Uwo mukobwa yahise abwira se ati: "Yakomeje kutubwira ko adashobora kuba yarera abana b'undi mugore," ati: "Ntabwo yabikora rwose." Bigaragara ko umukobwa ntiyari yamwishimiye, ariko akomeza kumuteranya na se. Maze umugabo amaze kumva ibyo wa mwana amubwiye ntiyabyitaho, nuko amuhereza za ice cream, arangije ajya gushaka pizza. Amaze gushaka pizza, ubwo yahise aza mu rugo, ahita yegeranya wa mugore hamwe na wa mukobwa, maze akomeza kubaganiriza. Abwira wa mugore ati: "Kubera iki wumva utarera abana banjye? Njye nagutwaye iki?" Hanyuma umugore aramubwira ati: "Ntabwo ari uko bimeze, ntabwo nize nanga kurera abana bawe. Abana bawe ndabakunda, kandi ni ukuri mba numva mbanye nabo ntacyo byantwara." Umugabo yakomeje kumva umugore, hanyuma bimubera urujijo akurikije n'ibyo umukobwa yari yamubwiye. Nuko umukobwa nawe yari ahari, arangije abwira wa mugore ati: "Ihangane mu minota mikeya mvugane n'uyu mukobwa wanjye." Nuko yaramufashe, ka gakobwa kari aho ngaho karimo kareba kuko gakunda uno mugore ngo ni Monica. Hanyuma araje aramubwira ati: "Uvugishije ukuri, yaba yarageze kubivuga?" Nuko umukobwa abwira se ati: "Ni ukuri njyewe bitewe n'ukuntu wajyaga urwana na mama, ntabwo nifuza ko twabana n'undi mugore." Hanyuma uwo mugore yarimo abumva, arababwira ati: "Humura, uwo mwana ari mukuri, ariko njyewe ni ukuri mwabana mwe nta kibazo cyanjye, nshaka twakwibanira." Yakomeje kutubwira story, atubwira ati: "Monica yakomeje kujya afata abana banjye neza nk'uko mama wabo yari kubafata neza. Nyuma naje kwibaza uyu mugore ni bwoko ki." Nuko abana baje ku ruhande na wa mugore bakomeza kumubwira story, bamubwira ati: "Papa yigeze gukubita mama, hanyuma natwe turamukubita." Babivuze umugabo yumva, umugabo ahita avuga ati: "Njyewe rwose ndi umwere, ibi bintu ntabwo nakongera kubikora." Nuko wa mwana yaje abwira Monica ati: "Reba, nakuzaniye isahani, uyu munsi twese turaza gusangira." Bakomeje guseka, nibwo ibyishimo byari bitangiye kuza. Nuko Monica abwira abana ati: "Muze dusangire pizza," umugabo nawe arimo yitegereza. Umugabo yakomeje kutubwira ati: "Kuva ubwo nibwo natangiye kujya nsangira nk'umuryango wose, turira ku meza amwe turi abantu bane." Nuko yatangiye kubona umugore n'abana bishimye, yaje kujya abareba mu by'ukuri ukuntu Monica yakinaga n'abana be mbere yo kuryama, bagasoma ibitabo, nuko bakabaryamisha bagasinzira. Yakomeje kubona urukundo ruri hagati yabo, umugabo biramushimisha, aho ari hose akumva arishimye. Monica yaramaze kwiyumva nk'aho ari mu rugo rwiwe. Yaraguriye abana udukinisho, udupupe n'utundi tuntu tubanezeza twose, ku buryo yaramaze kubigarura nabo bamaze kumukunda. Nagusabaga ubanze ukande subscribe, ubundi dukomeze, kandi urabugize neza. Umugabo yakomeje kutubwira ati: "Mu by'ukuri Monica ntabwo yari azi ibanga rihari, ntiyari azi ko umugore wanjye wa mbere akiriho, atapfuye." Hanyuma Monica nawe yaramaze kwisanga mu rugo, amaze kumva ko yageze mu rugo ari umugabo wiwe. Urukundo rwarakomeje. Monica na Mike nibwo bari batangiye urukundo noneho rwo kubana. Baba bari babanye neza, nta kibazo cyari gihari, kuko Monica yaramaze kwishimira umuryango n'abana, amaze kwishimira umugabo n'abana bose. Yarebye hirya abona ifoto Mike yari ariho n'umugore we wa mbere, nuko agira amatsiko, arangije arayifata, arayitegereza, arayireba. Mike nawe ategereza icyo iyo foto ari buze kuyivugaho. Nuko Monica aramubwira ati: "Se uyu nguyu niwe wa mugore wawe?" Nuko Mike aramubwira: "Ino foto ushaka wayishyira ku ruhande." Ahise ayimwaka, ayishyira ku ruhande. Nuko Monica aramubwira ati: "Se uracyababaye kubera wabuze umugore wawe?" Nuko Mike arangije aramubwira ati: "Njyewe icyo nari mfitiye ikibazo n'abana banjye bakuze badafite mama wabo." Ati: "Rero ubu ngubu baramubonye kandi bamaze kukwishimira." Nuko Monica abaza ati: "Se kubera iki buri gihe ibi bintu uhora ubyirengagiza? Ushaka wambwira, ukambwira ikijya mbere, ndahari kubera wowe, mpari ku bwawe. Umbwira ikintu cyabaye kandi umbwira icyamubayeho, kubera ko buri gihe ntabwo uba ushaka ko tumuvugaho." Nuko. Mike aramubwira ati: "Erega wibyitaho, ko hari se ko namaze kukubona." Ako kanya bari gusomana, hasi hinjira umugore, bigaragara ko yari avuye ku rugendo, yari avuye ahantu kure. Nuko umugore atangira kwibaza ati: "Se niyo nje ntabwo mushobora kunyakira?" Ako kanya Mike yahise atungurwa, aravuga ati: "Rachel, Rachel, kuko urajya hehe? Ko wakaba uri muri Chicago, uri ahangaha urimo urakora iki?" Nuko wa mugore wari uje ahita amubwira ati: "Ndahari." Ahita atangira abaza ati: "Se uwo nguwo we mwe muri kumwe we ninde? We yaturutse hehe?" Nuko Mike aramubwira ati: "Yitwa Monica." Atahamagara Monica, aramubwira ati: "Monica, bibaye byiza." Igihe ataravuga, Monica yahise amubwira ati: "Kuri icyo tumye abana bambeshya ko mama wabo yapfuye." Nuko batangira gushwanamo. Monica aramubwira ati: "Ibyo ngibyo ntabwo mbyumva." Mike yakomeje kumwinginga, aramubwira ati: "Ihangane." Wa mugore nawe wo witwa Rachel yahise abaza Mike ati: "Koko nti njye narapfuye? Ni uko nguko ugenda ubwira abantu ko napfuye?" Nuko Mike aramubaza ati: "Se uje gukora iki? Uje gukora iki ahangaha?" Wa mugore aramubwira ati: "Ntabwo nshaka kumenya uwo wazanye ahangaha, ahubwo ndashaka ko tuvugana." Nuko Mike aramubwira ati: "Mva mbwira Rachel, wowe urabona." Nuko abana batangira kuvuga ati: "Se papa, uwo nguwo ninde? Uwo muri kumwe ninde?" Wa mugore ababonye ahita atangara cyane, arababwira ati: "Sha, mwarakuze, mwabaye bakuru," ati: "Mbega abakobwa beza." Nuko akomeza kugenda basanga nabo bumiwe, avuga ati: "Ukuntu mwabaye bakuru, ni ukuri kw'Imana mwarakuze cyane." Mike nawe rero aho ngaho ari kuvuga ati: "Wibeshye ugire n'umwe ukoraho." Nuko agiye gukora ku mukuru, umukuru nawe aramwiyaka, aramubwira ati: "Widukoraho." Nuko mama waho ari we Rachel yahise ababwira ati: "Mufate bag mugende mukuremo ibintu nabazaniye." Nuko yahise avuga ati: "Reka njye kwiruhukira." Arangije, aho yari agiye kugana baramubwira ati: "Icyo cyumba cyabaye icy'abana." Nuko yahise ahagarara, aravuga ati: "Cyabaye icy'abana?" Ati: "Mumbabarire, ntabwo mperuka hano, maze igihe kinini, ntabwo nzi uko bimeze." Ati: "Ahubwo se nyura ahangaha, ndanyurayo kugira ngo njye kuruhuka." Nuko yahise agenda. Mike yakomeje kutubwira ati: "Naje kumenya ko Monica yashaka kunyibagirwa rwose, ibintu byose akabihanagura mu mutwe we, nta nubwo yashaka gukomeza kumvugisha." Nuko Mike yaje kugera aho Monica akorera, maze Monica amubonye ahita aca ku ruhande nk'umuhunga. Nuko uno mugabo aratubwira ati: "Kiriya cyo Monica ntabwo ashaka kumvugisha." Ese amubwira ati: "Ese wabaye uretse?" Monica yahise aza kwicara hano ku ruhande, ababaye, afite agahinda kenshi, ndetse ari gutekereza ibintu byose byamubayeho, ukuntu bamubeshye. Yaricaye akomeza kubitekerezaho, yabuze icyo gukora. Ariko ako kanya abana ba Mike bahise baza bamusatira. Nuko baje bamwegera, arababwira ati: "Rwose mundeke." Ubwo niko gukomeza ababaza ati: "Se reka mbabaze Foyibi, ni ukubera iki mwatumye papa wanyu ambeshya ko mudafite mama? Kuko kuki yabimbeshya inshuro nyinshi?" Nuko umukobwa muto aramubwira ati: "Ntabwo akiri mama wacu," ati: "Ni wowe twahisemo," ati: "Tubabare kuba twarakubeshye ko yapfuye, ariko kuri twebwe yarapfuye. Rachel ntabwo ari mama wabo rwose, mbabara unyumve, ntabwo ari mama wabo, yaradusize aragenda." Meya yari akiri mutoya, yavugaga ko ari agakobwa gatoya, ati: "Nta nubwo bamwibuka, kandi nawe nta burenganzira agifite, atari ahangaha kugira ngo atware amafaranga yanjye gusa, nta kindi." Bakomeje kumwinginga bafatanyije na papa wabo. Monica nawe yari ari aho ngaho arimo arabumva, bamubwira ati: "Niwe mama wacu, nta wundi muntu dufite," ati: "Mu by'ukuri igihe tubanye witwaye neza." Umwana muto akimubwira amagambo, bose bahise baseka, bigaragara ko Monica nawe yatangiye kubumva. Ise nawe yari yishimye, nuko aramuhagurutsa, barongera basubira nk'uko bari bameze, urukundo rusubira nk'uko rwari rumeze. Bagize umuryango mwiza, babana neza. Monica babera umubyeyi, kuko nta wundi muntu wigeze ubana neza nkabo. Bose barishimye, bakomeza kubana neza. Nagira ngo ngusabe ukande subscribe kuri channel yacu, ni nshyashya, hanyuma tujye dukurikirana filimi za buri munsi, udufilimi twiza dusobanuye kandi tw'inyigisho, filimi z'urukundo, udufilimi tw'ubuzima ndetse n'udufilimi twiza dusekeje. Murakoze, nawe utaha ku yindi filimi.